mu iriho bakundwa nshuti na bene data muteraniye hano muri Reynosa hano muri Reynosa muri repubulika ya megisike ntihirwe rikomeye kuri jyewe kuri jyewe ntihirwe rikomeye kuba ndi kumwe n'amwe muri uyu mwanya kugira ngo nsangirire hamwe namwe uyu mwanya w'ubusabane buvuga ku ijambo ry'imana niyo mpamvu nifuza gusoma icyanditswe kiboneka muri matayo igice cya makumyabiri na kane umurongo guhera kuri mirongo itatu na mirongo itatu na rimwe ahavuga ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru n’amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje mu bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi azatumisha bamara be ijwi rirenga ry'impanda bateranye intore ze mu birere bine uhereye impera y’ijuru ukageza iyindi mpera yaryo isomo ryacu ni iri ubwira bubiri nyamukuru bw'ubwami Ni mwicare mwese nyamuneka muri buno bwira ububiri nyamukuru bw'ubwami bw'amajuru ibi nibyo tumaze gusoma hano muri uyu mwanya rero ubu ni bumwe kandi tugiye kumva uburyo ubu ari ubwiru bwo kuza ku mwami kandi kuza ku mwami gufite ibice bibiri igice cya mbere ni ukuza kwa mbere kwa kirisito nk'umwana w'intama w'imana kugira ngo akureho ibyaha byabari mu isi naho kuza kwa kabiri kwa kirisito ni ukuza kwa kirisito nk'intebe y'umuryango wa yuda mu murimo we wo kurekarama kwaka no kwisubiza ibye ku munsi wa nyuma rero murumva bino bice bibiri ni ingirakamaro cyane bigize kuza ku mwami igice cya mbere cyamaje gusozwa mu myaka ibihumbi bibiri bisorezwa mu muntu w'umubiri wa kimwe mu muntu witwa jesu na za kuza ku mwami mu isezerano rya kera byari byaravuzwemo bivugwa n’abahanuzi b'imana kandi kuza ku mwami byari byaramenyekanishijwe ariko hatabayeho gutandukanywa mu buryo bugaragara cyangwa se gusesuye kubirebana n'ibice bibiri bigize ukuza ku mwami niyo mpamvu ishyanga ry'abaheburayo igihe bari bategereje kuza ku mwami bari bamutegereje nk'umwami aje hagati yabo kugira ngo yicare ku ntebe ya cyamiya dawidi maze ategeke ingoma ategetse abaheburayo ndetse ategeke n'isi yose rero ibyiringiro by'ishyanga ry'abaheburayo byari ugusohozwa ko kuza ku mwami ubwo abahe burayo bagombaga gushyirwaho nk'ishyanga nyamukuru kandi hagati muri ishyanga ryo burayo nk'agace kabo bagombaga kuba intara y'umurwa mukuru mu bwami bwa mesiya maze Yerusalemu ikaba umurwa mukuru w'isi yose rero murumva yuko ibyiringiro by'ishyanga ry'abahe burayo byari bishingiye ku byanditswe ariko bo ntabwo basobanukirwaga ko kuza k'umwami gufite ibice biririnda ingirakamaro cyane kuza kwa mbere nk'umwana w'inama y'imana kugira ngo acungure ba bandi bose banditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w’intama noneho nyuma yaho no kugira ngo ku munsi wa nyuma noneho igice cya kabiri cyo kuza kwe azaza no kugira ngo yisubize abo yacunguje amaraso ye y'igiciro cyinshi mu isezerano rya kera hatubwira cyane ku kuza kwa kabiri kwa kirisito kuruta kuza kwa mbere kwa kirisito aho ngaho niho noneho twabona gutandukanya ubwo buhanozi buvuga ku kuza kwa Mesiya kandi tukabona ibirebana no kuza kwa mbere kwa kirisito ko byasohoye ndetse n'ibindi birebana no kuza kwa kabiri kwa kirisito ibyo byose kandi ku munsi wa nyuma bikazasohozwa rero murumva uburyo ubu ari ibikorwa bibiri nyamukuru ibintu bibiri ikomeye cyane muri gahunda y'imana kandi ni nabwo bwira umubiri nyamukuru bugize ubwami bw'amajwi rero mwumvise ko byari byarasezeranije komesiyo azaza byawe n'umwari iryo sezerano ryatanzwe mu igice cya gatatu mirongo cumi na gatanu urubyaro rw'umugore arirwo rwagombaga gukomeretsa kumena umutwe gukomeretsa sekibi inzoka ku mutwe kandi mu mukumvuburyo iri sezerano ryavugaga ko umugore azabyara umwana w'umuhungu uri rubyaro rw'umugore akazaba ari Mesiya wasezeranijwe murumva rero aho byari byarasezeranijwe ko mesia azaza rero mu gusozwa kw'iri sezerano iyi mwana yagiye itanga umucyo wisumbuyeho inyuze muhanuze yo mu isezerano rya kera urugero nk'umuhanzi mwose imana irabuze ti nzabagurukirize umuhanzi umeze nk'ange mwame imana izabagurukirize umuhanzi umeze nk'ange muzamwumvire kandi bakavuga ngo Imana izabahagurukiriza umuntu uza umeze nkawe nzabahagurukirize umuntu uza umeze nkawe muri bene wanyu umeze nka mose nzashyira amagambo yanjye mu kanwa ke ajye ababwira ibyo mutegetsi byose rero mu buryo bw'igice ubuhanuzi bwasohorejwe muri buri muhanuzi imana yagiye ituma ariko mu mwuzuro bisohorezwa muri yesu kristo ndetse buno buhanuzi bwasohorejwe no mu bigishwa b'umwami ndetse bunasohorezwa no muri buri marayika mesaje mu buryo bw'igice ariko ku munsi wa nyuma nibwo bizasohora mu mwuzuro wabyo kugira ngo habeho ugusohozwa ko kuza kwa kristo ariwe mpayika wisezerano ari mu mubiri wa kimuntu ku munsi wa nyuma aje nk'intara y'umuryango wa yuda umwami w'abami ndetse umutwaro utwara abatware aje mu murimo we wo kurekarama rero twumvise uburyo mu bahanuzi bwo mu isezerano rya kera muri bo harimo ubuhanuzi buvuga kuza kwa mesiya kandi aho harimo n’ubuhanuzi burebana no kuza kwe mbere n'ubundi burebana no kuza kwe kwa kabiri. none se kuza kwa Mesiya ni iki kuza kwa kirisito n'iki kuza ku mwami iki, kuza ku mwami ni ukuza kwa mwaka w'isezerano mwaka w'uwiteka yiyambitse umubiri wa kimuntu ni ukuvuga ngo akihitiramo umubiri wa kimuntu akavukira hano ku isi nuko muri uwo mubiri wa kimuntu akaba ariho asohoreza umuri ujyanye n'icyo gihe mu gice cya mbere cyo kuza kumwami ariko kuza kwamarikaw'isezerano aje mu mubiri wa kimuntu uwo mubiri witwaga yesu aho niho hari izina ry'ubucunguzi rero aho murabona uburyo uyu musore mubaji w'i nazareti muri we hasorejwemo ubwo buhanuzi bwa mesiya bukomeye cyane aho muri we niho hasorejwe ubwira ubumwe mubwira ubukomeye cyane bw'ubwami bw'amajuru rero murumva ko byabaye ukuza kwa mbere kubwami bw'amajuru ari cyo gice cya mbere cyo kuza kumwami igice cya kabiri niukuza kwa kabiri kwa kristo kandi ubwo ni ubwira ubwa kabiri bukomeye cyane mu bwami bw'amajuru iryo sezerano ro rigomba gusohora ku munsi wa nyuma aho marayika yosezerano sezerano w'uwiteka aje wawo undi ubwe wari uri muri yesu aje noneho mu mubiri wa kimuntu ari muri marayika mesaje w'umwami yesu kristo none se ntibyoroshye uko ni ko byoroshye rwose kuri mwebwe murimo mu byumva mutyo kandi ni nako byari byoroshye bityo igihe mwerekeho isezerano yaje mwerekeho witeka ari mu mubaji umusore w'umubaji nazareti mwumva uburyo byari byoroshye mu gusozwa ku gice cya mbere cyo kuza ku mwami aje nk'umwana w'intama w'imana na ho rero mu gusozwa ku igice cya kabiri nabwo bizaba byoroshye intego zo kuza kubakorerwa kristo avuga ko imana yigaragaza iteka ryose iyo yigaragaje ibisoza mu buryo bucibwa bugufi rero ni nako byagenze mu kuza kwe kwa mbere ni nako bimeze no mu kuza kwe kwa kabiri none se byazagenda bite twakundi yakoresheje umuntu ukora umwuga w'ubwubatsi umubaji w’i Nazareti uciye bugufi ese byagenda bite akoresheje n'ukora umwuga w'ubwubatsi ku munsi wa nyuma mu gusozwa kw'igice cya kabiri cyo kuza ku mwami byatungura bo ku mwumbe w'isi bose ariko ibyo byaba ari imana mu kwicisha bugufi kubera ko ugukomera kw'imana mu gukomera kwayo iteka ryose bigaragarira mu guca bugufi ni ukuvuga ngo ikiba cyoroheje iteka ryose n'umubiri wa kimuntu wundi imana iba irimo yigaragarizamo kugira ngo hatagira uhi icyubahiro umubiri wa kimuntu ngo ubahe icyubahiro igice cya kimuntu ahubwo icyubahiro n'ikuze bihabwe uri muri uwo mubiri wa kimuntu kugira ngo imana amareke awiseze namareke awiteka nuko rero mu kuza kwa kabiri kwa kirisito mwumva uko intego ze kuza kwa kabiri kwa kirisito atubwira uburyo bizagenda mu kuza ku mwami ibyo byanditse mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi mu rurimi rw'icya esipanyore ku rupapuro rwa magana ane mirongo irindwi na kabiri ahavuga ati mumenye neza mwumve neza mwitegereza ubutumwa bwo mu gihe cy'iherezo ubwo ari bwo ni iki kimenyetso none se nubuhe butumwa bw'igihe cy'iherezo ni ikimenyetso cya karindwi kandi ikimenyetso cya karindwi ni ukuza kwa kabiri kwa kirisito aje nk'intare y'umuryango wa yuda umwami w'abamini umutwaro utwara abatwari aje mu murimo wo kwisubiza no kwaka ibye kure karame kandi ubutumwa bwo kuza kwa kabiri kwa kirisito arimo ahishura kuza kwa kabiri ni ubutumwa bw'igihe cy'iherezo rero murumva yuko ubutumwa bw'igihe cy'iherezo ni ugwishurwa kuza kwa kabiri kwa kirisito aje nk'intare umuryango wa ni bwo butumwa bw’igihe bw'igihecyerezo kandi buno butumwa ni ikimenyetso karindwi kuza kwa kabiri kwa kirisito yamaze kuduhishurira ibimenyetso bitandatu ariko nta na ntanakimwa tubwira ku cyakarindwi ikimenyetso cy’igihe cy'igihecyerezo ikimenyetso cy'igihe cy'igihecyerezo ntigitangira kizaba ari ikintu kibanga mu mwuzuro dushingiye kuri bibiri nimwumva se ikimenyetso cya karindwi cyangwa se ikimenyetso cy'igihe cy'iherezo nimwumva ukuntu ni ukuza kwa kabiri kwa ni gutangira kuzaba aribanga neza neza bizaba aribanga mu mwuzuro dushingiye ku bibiri ariko mbere yuko umenye ibyo mwibuke ibya igice cya cumi wa mbere kugeza kwa karindwi ko kwiherezo ry'ubutumwa bw'amareka wa karindwi ubwira ubwose bw'imana nibwo buzaba bwamenyekanye rero tugeze mu gihe cy'iherezo mu kumenwa kw'ikimenyetso cya karindwi icyumweru gitambutse ubu harangiye icyumweru uyu munsi wa none igenera “mwicishe bugufi, mwicishe bugufi. mubuke yuko imana iteka ryose ikorera mu bintu byoroheje biciye bugufi mu by'ukuri nanjye ntabwo nari unarisobanukiwe ibyo narimo mvuga ariko ubu noneho ndabibonye neza bizasohora mu buryo buciye bugufi ku buryo umuntu yakwibwira ko ikintu gikomeye nk'iki cyagahishuriwe bivati Vatikani. ariko neza neza aje nka hano mu ndetse aje nko mu kuvuka k'umwami wacu ha handi mu kiraro Oh icyubahiro kibi cy'imana dore isaha irageze dore aha niho turi mwene data ese murabasha kubyumva kuri kwiyereko ry'imana niba bamara reka barindwi bari baturutse iburengerazuba baturutse iburengerazuba berekeza mu burasirazuba kubera buno butumwa bwo muri iri joro rero ijwi ryakora guhinda kw'inkuba ndetse na misiyo cyangwa se ubutumwa nazaniwe ubwo butumwa bwose bwarahishuwe ndetse bugaragazwa ko ari ubw'imana koko bitekerezeho neza ntabwo bino bimenyetso byose nari mbizi nabishuriwe muri kino cy'umweru ariko haba hari uwatekereje kubibona wa malayika barindwi n'ubutumwa burindwi bwagombaga kuzagaragara ndetse n’abamarayika bose bagiye ba baza abanza aho bazanywe nibyo mwibuke yuko mwereka ko karindwi niwe wari ukuriye amatsiko cyane kuri we nabonaga ari uw’ingenzi cyane kuruta abandi bose rero nabonye bari bahagaze mu buryo bwa piramide kandi nanjye nari mpagaze hano gutya ahangaha akomeje avuga ahagana hasi ku yindi mirongo avuga ati nari mpagaze aho ngaho ni uko twaguturika kurahagarara ni uko nkombeza kwitegereza amaso yanjye nyahanze iburengerazuba ni uko baraza baranzamura hejuru mu kirere ni uko nsa nkaho mvuye muri jywe ni ukuboko ngo yarari hanze ni ukuboko ngo umubiri we ufatika wari yari yawuvuyemo yari yagiye mu gicu yazamuye mu mwuka muri terefone ye nuko nayo nasohotse muri jywe mwereka wagaragaraga adasanzwe wari uri ibumoso bwange aho ngaho niho ninjiriye muri urwo ruhu ariko mbaze mvuye ibumoso nganiburyo uwo nguwo yakabaye mwereka ko arindwi rero mwibuke ko ari ba mesaje barindwi rero kugira ngo tumenye ububwira bw'uyu mareka wari utandukanye n'abandi cyane reka dusome ku rupapuro rwa magana ane mirongo itandatu n'icyenda aho ni mu gitabo cy'umenyetso runiga umukecuru anyura hato ubwate ese mwarabyumvise ko nabwo ko umwe muri aba wa mureke atarasanzwe nabonye yari atandukanye n'abandi bose bari mu ruhurirwa wa mureke batatu batatu muri buri ruhande undi ari hejuru uwari iruhande rwanjye mva ibumoso nganiburyo ubu yakaba yari Marayika wa karindwi uwo niwe wakaga cyane afite umucyo mwinshi kandi yarasobanuriwe byinshi kuri iyo kuruta abandi nabwo ye ko yari afite igituza gikomeye kigali kandi yagurukaga agana mu burasirazuba nanabibabwiye nte yaranzamuye anzamuye niwe wanteruye ese mwaba mubyibuka rero dore niwe urahanga kandi niwe wari ufite ikimenyetso cya karindwi niwe narinara akomeje kwibazaho mu buzima bwanjye bwose mu bitekerezo byanjye amenyo ibindi bimenyetso byasobanuye byinshi kuri ngewe ahari guhere icyo gihe ntago mwakwibaza uburyo uwa karindwi cyangwa se icya karindwi cyasobanuye byinshi kurushaho none es, nu se n'ubuhe bwiru bw'uyu marayika utarumeze nk'abandi ubwiru bw'uyu marayika niuko ari ufite ikimenyetso cya karindwi uyu nguyu ni we usohoza kuza kwa kabiri kwa kristo uyu ni marayika w'isezerano marayika w'uwiteka ari we ku munsi wa nyuma yasezeranijwe ko azaba arimo yigaragariza hano ku isi mu mubiri wa kimuntu mu gusohozwa ko kuza k’umwana w'umuntu kuza k’umwami aje nk'intebe y’umuryango wa yuda umwami yudamuwamiya w'abamirimo utwaratwara abatwara aje mu murimo kurekarama aho ni mu gusohozwa kw'igice cya kabiri cyo kuza ku mwami igice cya kabiri cyo kuza ku mwami rero uku ni ukuza kwa kabiri kwa kirisito igice cya mbere cyo kuza ku mwami ni ukuza kwa mbere kwa kirisito rero ubwo ni bwo bwira ubu bubiri bukomeye cyane bukubiye mu kuza ku mwami kuza kwa mbere k'umwana n'intamama y'imana no kuza kwa kabiri kwa kirisito nk'intare y'umuryango wa yuda. rero mwumviseaho uyu marayika ari ufite ikimenyetso cya karindw ari ufite kuza kwa kabiri kwa kristo mwumvise aho ari yari ari mu gicu nkakwakundi banu babamarayika uko ari barindwi kugira ngo bigaragariza mu biri wa kimuntu basoze igisekuru cyabo n'ubukozi bwabo marayika utari umeze nk'abandi nawe ku munsi wa nyuma hashingiye ku isezerano azaba ari kwisigaragariza isi wa kimuntu ngo asoze ubukozi n'uubwiru ubwo kuza kwa kuri kwa kirisito nk'iyo muryango wa Umwami bamwe n'umutwaro utwara abatware aje gukora umurimo wo kurekarama ndetse reka twumve n'ibiri hano ku rupapuro rwa magana ane mirongo inani na kabiri na magana ane mirongo inani na gatatu na magana ane mirongo inani na kane reka tuze tuhasome duhereye kuri kino gice ahagana hasi baravuga ati rero turabona ko ubwo ari ubwiru ariko reka duhere haruguru gatoya aha yarimo avuga isi iri muri gakondo yabo ariko mwumvise yuko nta na kimwe yavuze ku guhishurwa kw'ikimenyetso cya karindwi ndetse ntanumubyeshuwe mu mu kumenwa kw'ibimenyetso nabwo yaragihishe rero tumva ko ari ibanga neza neza kandi na n'ubu isaha ntiyari yagera kugira ngo bunobwire ubuhishurwe niho twagarukiye n'ay'ibindi byose tuzabiherwa hariya muri cya gihubwo Yesu ubundi bushyu azongera akagaragara ari ku isi kugira ngo atware umugeni we ese aho ni ryari hazajwe ikimenyetso cya karindwi n'igihe yesu azagaragara bundi bushya ari ku isi kugira ngo atware umugeni we noneho ahamwumvise uburyo mu myaka ibihumbi bibiri mu kugaragara no gusozwa ko kuza kwa mbere aho byarasohoye ariko yigaragaje no mu buryo bw'igice mu bahanuzi buze mu isezerano rya kera muri yose amwigaragarizamo n'umwuzuro wose nyuma yaho mu bisekuru birindwi biririmo ry'abanyamahanga kirisito niba wakomeje kugenda yigaragariza muri buri marike mesaje muri buri gisekuru mu buryo bw'igice igihe asoje umurimo we akorera muri buri mesaje nyuma yaho nibwo noneho yagendaga yinjira muri buri mesaje nawe ku munsi wa nyuma rero nkuko yagiye aza muri buri gisekuru akaza akanyura muri buri marike mesaje muri buri gisekuru bityo buri gisekuru no mu gace ahasorezwaga buri gisekuru ndetse no mu bantu babaga bazamwakira none ubu ku munsi wa nyuma aje mu gisekuru kibe rikomeza imfuruka kandi aje anyuze muri malleke mesaje we anyuze muri malleke mesaje Yesu christ uyu ni umuhanuzi wa dispensasiyo y'ubwami kandi ni we mesaje intumwe mu gisekuru kibe rikomeza imfuruka ku munsi wa nyuma ni ukuvuga ngo mu kinyagihumbi cya karindwi rero mwumvise uburyo ajemo ku munsi wa nyuma aje anyuze muri malleke mesaje uyu ni mureke wisezerano Yesu Kristo arimo yigaragariza mu mubiri wa kimuntu muri mesaje we azanye gusohozwa k'ubwiru bwa kabiri nyamukuru mu bwami bw'amajwi rero twari duteze amatwi uburyo byoroshye uburyo hasojwe mu buryo bworoshye ubwira bwo kuza kwa mbere k'ubwiru bwa mbere bwo kuza kwa kirisito aho ni muri bwabwiruru n'ubugami bw'amajuru aho ngaho byaciye ku mitwe abanyatewuje bakomeye cyane ba gihe amaso yabo yarahumishijwe kugira ngo badasobanukirwa ibintu byarimo biba muri gahunda y'imana muri kiryagihe rero murumva uburyo kirisito nawe avuga nk'urugero ibyanditse hano muri matayo igice cya cumi na rimwe reka dusome hano twumve ibyo kirisito atubwira umurongo wa makumyabiri na gatanu na makumyabiri na karindwi avuga ati muri iyo minsi yesu aravuga ati ndagushima data mwami w’ijuru n'isi kuko ibyo abanyabwenge n'abahanga none se abahanga n'abanyabwenge bari bande bari ba bahanga mu by'iyobokamana ku birebana n'idini bari babahanga bahanga n'abanyabwenge muri tebu ruje ya kiryagiye abayobozi bakuru ndetse b'idini mu madini y'abaheburari abo ni bo bari abahanga mu by'iyobokamana ku birebana n'amategeko yatanzwe n'imana ahabwa Mose ndetse n'uburyo buhanuzi bwose bwavugaga ku kuza ku nkambi ariko mwumvise uburyo imana yabibahishe imana yabahishe ubwiru bwo kuza kwa mbere kwa kirisito kabone n'ubwo bari bafite ubwo buhanuzi bwose ariko igihe umubiri wa kimuntu wagaragaye ntabwo babashije kubona muri uwo mubiri wa kimuntu mpareka wisezerano mpareka w’Uwiteka aje ari muri uwo mubiri wa kimuntu nk'umwana w'intama w'imana aje gukora umurimo we w'ubucunguzi ngo apfire ku musarikaruvari bityo yishyireho ibyaha byacu maze atwezeshe amaraso ye ibyaha byose aravuga ati kuko ibyo abanyabwenge n'abahanga ukabimenyesha abana bato abo bana bato ngo ni abantu batari bafite kwigishwa teorojiya ntabwo bari barize teorojiya ntabwo bari baragiye mu mashuri cyangwa se amashuri makuru yigisha teorojiya ngo bayige nkumva uburyo bano bantu nibo basobanukiwe nibo bahawe ubumenyi bwo kuza kwa mbere kwa kirisito mwitegereza nka nataneri igihe Yesu kirisito maze Yesu akamubwira ngo igihe wari munsi y'igiti cy'umutini nakubonye nataneri yavuze ngo uri umwana w'imana uri umwami wa isereri ariko nta gushidikanya igihe umutambyi mukuru we yabwiye Yesu ati niba uri umwana w'imana ni buri kirisito koko niba uri umusigwa bitubwire twerurire wo kutugora Kristo herakora avuga ngo namaze kubibabwira ariko ntabwo mwanyize ntabwo mwizeye mukuru yagize ati yigeze yigeze avuga ngo uri mesia uri umwami wesire hoya ahubwo yarabuze ati urigeranyije icyo nicyo yashakiraga ko yesu amubwira ko ari we mesia kugira ngo avuge ngo arigeranyije atutse imana kubera ko ku mutamye nibyo yibwiraga ko yesu christ arimo yigisha yigishaga uwo ari we kuri bo byari ugutu Imana ariko muri ubu buryo byarugushirwa kw'imana gushyirwa kuza kwa mbere kwa kirisito ubwiru bwa mbere bukomeye mu bwira ubukomeye bw'imana bumwe mu bwira ubwa mbere bukomeye bw'imana bwarimo busohorezwaho ngo kuza kwa mbere kwa kirisito ariko kumutambye mukuru n'abandi batambye ba kiryag ibyo ngibyo kuri bo byari byarugutuka imana cyangwa se kwigereranya ariko kuma byarugusohozwa k'ubwiru bwo kuza kwa mbere kwa kirisito ndetse no kubizera kirisito burya bwari ubwira ubukomeye cyane bwarimo buhishurwa muri kirya gihe kandi ubwo bwira ubari bwarahishwa abahanga n'abanyabwenge ariko buhishurirwa barya abantu baciye bugufi kandi byarimo bihishurirwa mu mubiri wa kimuntu mu muntu uciye bugufi hahishurirwa ubwira ubwo kuza kwa mbere kwa kristo murumva ubwira ubwo kuza kwa mbere kwa kristo byarimo bihishurirwa mu mubiri wa kimuntu mu muntu uciye bugufi noneho none se ni ukuwe gukomera kwa muntu weho ushobora kuba wabona muri wa museru mubaji ukomoka mu murwa mu mujyi atari uwo mu murwa mukuru ahubwo mu mujyi wa kure iyo i Nazareti ndetse mu gihugu cy'abanyagarirayi murumva yuko twebwe nk'uko twabivuga hano yari uwo mu cyaro sibyora yari umunyacyaro ndetse bo baranavugaga bati uyu mugabo ntago ari uwo mu mujyi si umunyamujyi uyu mugabo ari twe muri polisi ariko twavuga ngo ntago ari uwo ku makaro murabizi ko mu mujyi cyangwa se mu murwa ahantu hose iyo umuntu agenda ntago akandagira ku butaka kubera ko ahantu hose baba barahujuje beto cyangwa se sima mu mujyi wose hafite ko ari yose iyo umuntu arimo agenda agenda mu mujyi cyangwa se mu murwa aba arimo agenda akandagira kuri sima cyangwa se arimo akandagira ku bindi bintu baba barashyize aho ngaho agakandagira ndetse iyo ari mu rugo akandagira ku makaro ariko iyo havuzwe icyaro intara mu cyaro umuntu yireba ku nkweto akabitahura kuko aba yuzuranye ivumbi kuko bagenda ahantu hatandukanye ho mu cyaro nuko rero aho ngaho nibwo mwatahura koko impamvu yesu yo yashyikaga ahantu runaka bagombaga kumwoza ibirenge yabaga aturutse mu cyaro rero murumva uburyo umuntu uciye bugufi nk'ubu yesu ubwe mwumva yaravuze ati mwungigireho kuko meze ne mworoheje kandi nciye bugufi noroheje mu mutima kandi nkaba nciye bugufi ni ukuvuga ngo guca bugufi ntabwo ari ibintu bigaragarira inyuma ahubwo ni ibintu by'imbere imbere imbere mu mutima umuntu ukunda imana kandi akumvira ijambo ryayo ko aryizera n'umutima we wose rero twumvise uburyo hasohoye cyangwa se twumvise uburyo wasohora ubwo ubwira ububwira bubiri bukomeye bw'ubwami bw'amajuru ariko twumvise uburyo hasohoye ubwa ubwira ubwa mbere bisorezwa mu musore w'umubaji w'inazareti w'umunyacyaro kandi mwumvuburyo iyi mana yasohoje gahunda yayijyanye no kuza kwa mbere kwa kirisito iyo gahunda yayisohoje mu buryo butunganye kabone n'ubwo ba bayobozi bakuru b'amadini bahari impumyi barangije banga mesiyah ariko ibi byose byabereweho kuzana ibyiza kubera ko ibintu byose biberaho kuzana ibyiza muri gahunda y'imana rero muratahura uburyo mu kuba bo bari impumyi baramwanze basaba kwapfa maze amaze gupfa yigereka ibyaha byacu byose byabereweho kutuzanira ibyiza kandi turashimira rya shyanga ry'abayobora n'abayobozi babo ko bari impumyi koko kugira ngo bityo bitume hashoboka ugupfa kwa kirisito nyuma yaho ubutumwa bwiza buze mu banyamahanga maze no mu banyamahanga imana ihamagaremo abana bayo intore zayo maze nabo babe abagize itorero ryayo nk'intore zo hagati mu banyamahanga ndetse n'abaheburari bamwe na bamwe buri wese ku giti cye bagombaga kwakira kirisito nk'umucunguzi wabo none ubu ngubu tugeze ku iherezo ry'iyo gahunda tugeze ku iherezo rya gahunda yo guhamagara intore z'imana ari byo byakomeje kugenda bikorwa muri buri gisekuru none ubu ngubu tugeze mu gisekuru kibe rikomeza imfuruka ariho wasohorezwa uguhamagara kwa nyuma bwo mu guhamagara kwa nyuma nibwo havuga impanda y'imperukano bivuga ngo humvikana ubutumwa bwa nyuma ari bwo butumwa bwiza gubwami rero hakoreshejwe ubwo butumwa aribwo butumwa bukuyemo gwishurirwa kwa kimana kurebana n'ubwira bwa kabiri bw'ubwami bw'amajuru aho hakuyemo gwishurirwa kw imana kurebana no kuza kwa kabiri kwa kristo nk'intabe yumuryango wa yuda afite ubutumwa buhishura ubwira bwo kuza kwe kwa kabiri ubwo ni bwo rero hahamagarwa hakusanyirizwa hamwe intore zose z'imana kuri uyu munsi wa nyuma barangiza bagashyirwa hehe imbere mu gisekuru kibuye rikomeze imfuruka ni ukuvuga ngo bagashyirwa imbere mu mubiri w'ibanga w'umwamiyesukirisito mu gisekuru cy'ingenzi cyane kibuye rikomeza imfuruka kugira ngo bityo dutegurirwe guhindurwa no kuzamurwa kuri uyu munsi wa nyuma maze nyuma yaho tujye no mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama kuko ni ukugira ngo tubeho dufite ishusho n'imisusire wacu Yesu umwamiyesukirisito rero mwumvise inyungu zikomeye cyane tuzatuma twakira kuri uyu munsi wa nyuma muri kuno gusozwa ko ko kubwira ubwa kabiri bwo gusohoswa ku bwami bw'imana none se nubuhe bwira nyamukuru bukubiye mu bwami bw'imana buvugwa hano muri matayo cumi na rimwe makumyabiri na gatanu makumyabiri na karindwi aha turahumva ubwiru bwo kuza ku mwami gihe byabaye ukuza kwa mbere ariko ubu noneho nimukuza kwa kabiri kwe ku munsi wa nyuma ndetse buzaba buhishwe amaso y'abahanga n'abanyabwenge abo ni abayobozi bakuru bakomeye b'amadini abanyateza yaba abahanga mu by'iyobokamana abo bose ntago bazashobora gusobanukirwa ubwiru bwo ku munsi wa nyuma buza burimo busorezwa mu guca bugufi noneho ikibazo ni iki mbese haba haratangiye gusohozwa ku bubwira ububiri nyamukuru bw'ubwami bw'amajwi ubwi rubwa mbere bwamaze gusozwa mu myaka ibihumbi bitambutse naho ubwi bwa kabiri buzasohora kuri uyu munsi wa nyuma kandi bikazaba ari ukuza kwamaraika wisezerano marayika uwo witeka ari nawe ubwe wo mu isezerano rya kera imana ye aburamye isakana yakubwe ije yambaye umubiri wa kimuntu kandi uwo mubiri wa kimuntu niwo mpa Yesu w'umwamiyesukirisitu none se ni iki ni iki kirisita avuga ko azakora ku munsi wa nyuma aravuga ati zamukuze hano kugira ngo nkwereke ibintu bigomba kuzabaho hanyuma y'ibyo ni ukuvuga ngo azaba arimo ahishura ibintu bigomba kubaho kandi ahazaba hari gusozwa ko kuza kwe ndetse n'uzaba ari marike aho umwamiyesha ukirisito ari nawe umenyekanisha bino bintu ni kirisitu uzaba ari muri uwo malayika arimo amenyekanisha bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze kandi bityo azaba arimo atanga ubuhamya bw'uko hakomeje gusozwa ubwira bwa kabiri bukomeye Ubwiru bwa kabiri bukomeye bw'ubwami bw'amajwi rero uyu mwamiyesukirisito ntabwo ari Umwami Yesu umwamiyesukirisito we gusa ni umubiri we wa kimuntu we gusa ni umuhanuzi we maze muri we akaba ariho Yesu we yesukirisito w’isezerano ku munsi wa nyuma azaba arimo yigaragariza mu gusohozwa k’ubwiru bwa kabiri bukomeye bw'ubwami niyo mpamvu uyu hantu mwigishwa yashatse kuramya Yesu awumwamiyesukirisito maze aramubuza yashatse kuramya umubiri wa kimuntu ariko malike aramubwira ngo reka ariko aho wibikora genda imbata mugenzi wawe na mwene so ndetse na mwene mwenewabo w'abahanzi bitondera ayo magambo y'iki gitabo reka tubisome uko byanditse hano mu byerekezo igice cya cumi n'icyenda mirongo icyenda kugeza ku icumi ati maraika arambwira ati andi kutihahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama kandi ati ayo magambo ni ay'ukuri kw'imana nikubitira hasi imbere y'ibirenge bya marayika ku murano ariko arambwira ati reka ndi mugenzi wawe kandi ndi mugenzi wa beneso bafite guhamya kwa yesu imana bari yusenga kuko guhamya kwa yesu ari umwuka w'ubuhanuzi ndetse no mu bya eshusho makumyabiri na kabiri umurongo wa munani ugakomeza umunani n'icyenda na gatatu yewe yohana numvise ibyo kandi ndabireba maze kubyumva no kubireba ni ukubitera hasi imbere y'ibirenge by'amareka wabinyeretse kugira ngo muramye none se bishoboka bite uburyo yohana yabonye kumva n'ibi byose yanditse mu gitabo cy'ibyeshuri yarabyumvise aranabibona abiboneye muri maraike abumwamiye suku isi kuko niwe wamweretse bino bintu byose ariko arambwira ati reka wibikora ntibimbata mugenzi wawe kandi mugenzi wa bende siwabahana uzina n'uwabitondera amagambo y'iki gitabo imana bariyuramya kubera iki kuko baramya by'ukuri ni ngombwa ko baramya data mu mwuka no mukuri kuko abaramya baryo nibo datashaka ko bamuramya rero twumvise buno bwira ubukomeye ari bwo ku munsi wa nyuma bwasezeranijwe ko buzaba urimo busorezwa imbere mu itorero ry'umwami yesu kirisitu noneho nimutega amatwi ahangaha uko watubwiye turahariho twagarukiye niko ibi bivugwa n'integuze kuza kwa kabiri kwa kirisito naho ibindi byose tuzabiherwa hariya mu gihe ubwo yesu bundi bushya azagaragara ari ku isi kugira ngo atware umugeni we ni ukugira ngo bigende bite atwara umugeni we hatabayeho kuza kwa kirisito nk'intare umuryango wa y'uwudu umwami wawe n'umutwaro utwara abatware nta nubwo habaho guhindurwa ko abariho turi bazima nta nubwo habaho n'umuzuko w'ababwiriye muri kirisito nta nubwo habaho n'izamurwa ngo tujye mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama nimumvangaho aho akomeza ibyo atubwira ahagana hasi ndifuza ko mumenya ikindi kintu cyabaye Weho nugera ubwo wumva ino kasete yitwa ngo mbese bagabo byaba bigeze ryari cyangwa se yaba ari isaha iki muzumvamo marayika utameze nk'abandi abandi bose bari aho marayika basanzwe ariko uyu marayika we yarakuruye amatsiko cyane yari ibumoso bwanjye mu ruhuri aba marayika bari bakoze nka piramide mwaba mwibuka ko iyo yari piramide aho muri iyo piramide harimo ibuye ryera ry'ubwiru ritari rifite ikintu cyanditsweho aba baranzamuye banjyana aho bari bari imbere muri iyo piramide yariikozwe nabo ubwabo ubwira ubw'imana bwari buzwi gusa nabo ndetse na marayika ufite ikimenyetso cya karindwi mutege amatwi ese ninde uzi ikimenyetso cya karindwi n'uyu marayika ufite ikimenyetso cya karindwi rero kugira ngo hamenyekane ikimenyetso cya karindwi ese ni gute kigomba guhishurwa bigomba kunyuzwa muri marayika ufite ikimenyetso cya karindwi arimo yigaragariza mu mubiri wa kimuntu muri marayika mesaje we kandi hakoreshejwe uyu marayika mesaje agahishurira abantu ubwira ubwo kuza kwe ukuza kwe mu mubiri ibange ugizwe n'abizera ari mu mubiri wa kimuntu muri marayika mesaje we nkako akundi yagiye aza mu itorero ryo muri buri gisekuru ari muri buri marayika mesaje wa buri gisekuru rero nk'uko yaje hagati mu ishyanga rye burayo ari muri buri mahanuzi mesaje nyuma yaho yaje kuza mu mwuzuro we muri yesu wina zaretse uyu ni umusore w'umubaji w'ina zaretse noneho nimwumve hano uburyo akomeza atubwira ubwira bw’Imana gusa bwari buzwi nabo kandi nibo babaye ba mesaje bazanywe no gusobanura iby'iyi piramide ni ukuvuga ngo iyi piramide ntago yakorwa hatabayeho kugaragara ko aba bamesaje bari mu mubiri wa kimwe basohoza ubukozi bwabo mu gisekuru bagenewe kubamo kandi gahoro gahoro uko bano bamesaje bagiye baza ni kuhagendaga hasobanurwa iby’iyi iby'ipiramide n'ukubo ngo byarasobanurwaga bigasobanuka hagasohozwa uruhare rujyanye n'iyo piramide mu kuza ku mwuka wa kirisito uri muri marike mesaje muri icyo gisekuru none se ni gute noneho hasohozwa cyangwa se hasobanurwa ugusohozwa kw'igisekuri cy'ibintu bikomeza imfuruka bikorwa na mureke utameze nk'abandi aje mu mubiri wa kimono afite ubukozi bw'imbere mu rye bityo agakoresha igisekuri cy'ibintu bikomeza imfuruka ibirimo abantu nk'uko ibindi bisekuru nabyo byari bigizwe n'ibiremwabantu mu duce dutandukanye aho imana yabaga yatumye ba mureke ba mesaje bayo mu bisekuru birindwi noneho igisekuri cy'ibintu bikomeza imfuruka nacyo kigizwe abantu ndetse mu gace aho mureke wisezerano mureke witeka aje arimo yigaragariza mu mubiri wa kimuntu muri mureke aaw'umwami yesu kristo aje arimo yigaragaza mu biriwa kimuntu mu muhanuzi mesaje wo muri disipensasiyo y'ubwami kandi uyu atumwa afite ubutumwa bwiza bw'ubwami arimo amenyekanisha bino bintu byose bigomba kuba hovuba bidatinze kuko ubu ni bwo butumwa kristo ashyize mu kanwa kamarayika mesaje we rero akoresheje buno butumwa ahishura iki ahishura ubwiru bwa kabiri bukomeye cyane mu bwami bw'amajuru ahishura ubwiru bwo kuza kwa marayika ukomeye marayika w'isezeranno marayika utari umeze nk'abandi arimo yigaragaza ari muri marayika mesaje intumwa y'umwami yesu kristo ari imbere mu itorero rye mu gisekuru cy'iber rikomeza ifuruka no muri disipensasiyo bwami rero ubu ni bwo bwiru bw'uyu marayika utari umeze nk'abandi ubu bwiru burimo busohorezwa no isi ku munsi wa nyuma mu gusohozwa k'ubwiru bw'akabiri nyamukuru ubwo mu bwami bw'amajuru reka dukomeze dusome hano twumve uko avuga abo nibo babaye ba mesaje bazanywe no gusobanura iby’iyi piramide ubutumwa bw'ibanga buri muri bino bimenyetso uko ari birindwi ni nabyo byari muri piramide uyu mpareka yari ibumoso bwange niwe wari uwa nyuma cyangwa se uwa karindwi mpareka wa karindwi mbaze mva ibumoso nganiburyo kubera ko niwe wari ibumoso bwange nkuko namwitegerezaga ni ngombwa ngo yarameze gutya ari imbere yanjye nk'iburengerazuba ni ngombwa ngo uyu malaika yarimo aza azamwe n'indataburanama we yarimo areba yerekeje amaso iburengerazuba ni ukuvuga ngo umugongo we yari awuteye iburasirazuba areba iburengerazuba kandi iburengerazuba ni mu burengerazuba bw'isi kandi uyu malaika we yarimo aguruka aturuka iburengerazuba agana mu burasirazuba ni ukuvuga ngo yavaga iburengerazuba agana mu burasirazuba kuko ubutumwa bwe ni ubutumwa butangirira mu burengerazuba ariko bukaguruka bwerekeza mu burasirazuba ni ngombwa ko bugana mu burasirazuba bwo hagati mu gihugu cya israel rero nk'uko hakundi abaheburayo bazanye ubutumwa bwiza babuzaniye abanyamahanga bunyuze mu kwigaragaza ko umwuka wa kirisito muri petero nyuma yaho no muri pawuru abanyamahanga nabo bazabusubiza mu baheburayo none se ni bande bazajyanira ubutumwa abaheburayo aribwo butumwa bwiza bw'ubwanyu ni mose na hirya imyera ibiri bazaturukaho hagati mu banyamahanga hagati mu itorero Yesu kirisito none se urusengero mose yubatse ndetse n'urwo salomo yubatse ntibihagarare itorero Yesu kirisito none se ni habaga imyera ibiri ni habaga hari imyera ibiri isigirijwe zahabu ya myera yo salomo yubatse iyo myera yabaga aherahera cyane kandi yanganaga na mikono icumi ni ukuvuga ngo yabaga iri mu burebure bugera nk'ahariya hejuru nka gutya twavuga ngo bigera nk'ahariya kuri purafo cyangwa se ku gisenge rero murumva ahigaragariza ubwiru bwa kabiri bwo kuza kwa kirisito mu kuza ko abiri aje mu itorori ntiyaherahera cyane mu rusenge rw'umwuka aho niho kirisito asohoreza ukuza kwe nka mureike wisezerano akahasohereza ubwiru bwa kabiri nyamukuru mu bwami bw'imana ahangaha akomeje avuga reka tuze turebe aho twari tugeze hano yari ibumoso ni uguvuga ngo uwo kandi uwo yakabaye ariwe uzaba ubutumwa bwa nyuma bw'uwo mureike ni uguvuga ngo ubwo buzaba ari ubutumwa bwa mureike wa nyuma niba ngo we uyu malaika wari utandukanye n'abandi cyane ni we butumwa bwa malaika wa nyuma none si ibyo bisobanuki rero ubu butumwa bwiza bw'ubwami ni bwo butumwa bwo kuza k'uyu malaika ubu ni ubutumwa bwo kuza kwa kabiri kwa kirisito ni ubutumwa bwo ni ubutumwa bw'ubwiru bwa kabiri nyamukuru mu bwami bw'amajuru rero nk'uko ubutumwa bw'ubwiru bwa mbere nyamukuru mu bwami mu bwami bw'amajuru ari yesu kubera ko ubutumwa bwiza bw'ubuntu icyo buhishura ni ukuza kwa mbere kwa kirisito ariko kuza kwa mbere w’isezerano ari mu mubiri wa kimuntu mu muntu yesu aje nk'umwana n'intama w'imana noneho reka dukomeze dusome Aravuga ngo yari ibumoso bwange kandi ubwo bwakaba yari ubutumwa bwa malike wa nyuma ubutumwa ndenga kamere mwibuka yuko yari afite umutwe we wubuye ureba imbere kandi amababa amababaye yararambuye akomeye kandi aryaye nababwiye ko yagurukaga agana ahondi rero uyu niwe kimenyetso cya karindwi none se ikimenyetso cya karindwi ni iki n'uyu malike utari umeze nk'abandi kandi kuza kwe mu mubiri wa kimuntu ni ugusozwa kw'ikimenyetso cya karindwi ni ukuvuga ngo ugusozwa ko kuza kwa kabiri kwa kirisitu ariko gusozwa k'ubwirwa kabiri nyamukuru mu bwami bw'amazu ibyo kandi niwe kimenyetso cya karindwi none se ikimenyetso cya karindwi ni iki ntuyu mara ariko utari umeze nk'abandi kuza kwe ni ugusozwa kw'ikimenyetso cya karindwi ni uku rero iki ni ikintu ndenga kamere kandi na n'ubu ntago turamenya icyo ari cyo kubera ko ntago nemerewe ntago higeze hemerwa guhishurwa kwabyo ibi ngibi abivuze mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatatu rimwe n'itatu n'amwe ariko yego twebwe tuzi icyo ari cyo ni bangaye bazi ibyo aribyo ni ubwira nyamukuru mu bwami bw'amajuru ariko kuza kwa kabiri kwa kristo nk'inare umuryango wa yuda umwami y'abami utwara atware yihishe kandi yihishurira muri marayika mesaje we mesamugisekurueiuka ndetse muri muriispenobami ku rupapuro rwa 2 euz tuasoenho mugitab 'ibimenyetsobnea branam ati turasaba yuko umwuka wera ubu ngubu ari we muntu uje n'ifarashi y'ukuri kandi yera mu gihe umwuka we umwuka wa kirisito azatangira guhangana na ntekirisito ni uko azahamagara be none se ninde muntu uje n'ifarashi yera yo mu byerekezo cumi n'icyenda ni umwuka wera yesu kirisita ari mu mwuka wera none se azazate uyu uje n'ifarashi rero mu byerekezo umwuka wera azazate yesu kirisita mu mwuka wera aje atekomunsi wa nyuma reka twumve ukwazaza ku rupapuro rwa magana abiri mirongo itanu na gatandatu mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi mu rurimi rw'ikizwa niyo ati ariko umwami wacu ubwo azagaragara ku isi azaza agendera ku yera nk'urubura kandi azaba ari emanweri mu mwuzuro ijambo ry'imana ryamaze kwambara umubiri mu muntu umugabo ijambo ry'imana ryambaye umubiri mu muntu uyu ni ijambo wambaye umubiri ari mu mugabo umuntu ni uvuga ngo ijambo aje mureke wiseze na mureke yesu kirisito mwuka wera aje ari mu mubiri wa kimuntu kandi uyu ni we Marayika mpayika Yesu kiswi aje muri mpayika mesaje we asohoza ukuza k'umuntu n’ifarashi yera yo ku munsi wa nyuma ari hagati mu itorero rye rero mwumvise uko Marayika utari umeze nk'abandi aje aje ari mu mubiri wa kimuntu imbere mu itorero rye ku munsi wa nyuma mu gusohoza ubwiru bwa kabiri nyamukuru ubwo mu bwami bw'amajuru kandi mwumvise uburyo nanga kuri zino mpapuro magana ane gatuze turebe aho twarimo dusoma mu gihe turimo tureba n'urupapuro ariko tubanze dusome ahangaha hamwe magana ane mirongo irindwi na kane na magana ane mirongo irindwi na gatanu avuga ati ntabwo nzi ngo azaba arinde nivuga ngo azaba ari umuntu nta nubwo nzi ikizaba ntago mbizi icyo nzi gusa ni uko guhinda kurinda kunywa ariko gukubiyemo ubwi bwatumye mu ijuru habayo ituze mwese murabyumvise ni ukuvuga ngo guhinda kurinda kunywa niko kurimo ubwiru bw'ikimenyetso cya karindwi kandi guhinda kurindwi kw'inkuba ni ijwi rya kirisito ryo ku munsi wa nyuma yivuga nk'uko intare yivuga maze guhinda kurindwi kw'inkuba kumvikanisha amajwi yako rero ubwo ni ubutumwa kirisito atanga akoresheje irijwi rimeze nk'iry'intare yivuga ndetse ubu ni ubutumwa bwiza bw'ubwami kandi buno butumwa nibwo akoresha ishuri ikimenyetso cya karindwi nibwo akoresha ishuri kuza kwe kwakabiri aha akomeje avuga ati wenda ubu birashoboka ko aricyo gihe na ya saha ubwo hagomba kugaragara uyu muntu ukomeye cyane twakomeje gutegereza birashoboka ko buno bukozi bwo nakomeje kugerageza guhindurisha abantu mbagarura ku ijambo birashoboka ko bwabaye ubw'urufati niba bimeze bityo nzabasiga ntimuzongere kumbona kuko ntago turi babiri twahabera icyarimwe ni ukuvuga ngo aha yarimo avuga undi muntu nka kwa kundi yo hano mubatiza nawe yavuze ati nyuma yange hazaza umugabo kandi sinywe no gupfundura udushumi tw'inkweto ze ntiwuzaba batirishe umwuka wera n'umuriro aho yari arimo nde undi muntu uwundi muhanuzi uzaza nyuma ye kandi muri we hakaza harimo hasohorezwamo ukuza kwa mbere kwa kirisito nk'umwana w'intama w'imana niyo mpamvu igihe mpunyu yaravuze ati nguyu mwana w'intama w'imana ukuraho ibyaha byaba ari mu isi rero igihe yagaragaje uwo mwana w'intama uwo mwana w'intama yarinde yari umuntu umukundwa wacu mwamiyesu kirisito noneho ahakomeje avuga ati kandi nubwo byamera bityo nubwo ngo bombi bahabereye icyarimwe we yashyirwa hejuru ngewe nka cishwabugufi neza ni nka kwa kundi iyo hantu mu batizayi bivuze igihe bamubwiraga ibirebana na yesu bati dore wa muntu watangiye ubuhamya ubu ngubu arimo arakurikirwa n'abantu benshi kukurusha kandi arabatiza abantu benshi kurusha abawe iyo hantu aravuga ati we bibiramukwiriye gushyirwa hejuru ngewe nka bugufi yohana arimo avuga undi muntu uzaza amuruta amurusha ubukuru we bimukwiriye gushyirwa hejuru nawe uciye bugufi we agacishwa bugufi rero murumva yuko yohana na andereya bamaze kumva yohana avuga ngo uyu mwana ni w’imana, mabimana bajyanye n'ande bajyanye na yesu bajyanye n'ukomeye cyangwa se umukuru bajyanye n'uwagombaga gushyirwa hejuru naho babandi batasobanukiwe basigaranye n'uwagombaga kuzacishwa bugufi yagiye yacishwa bugufi hano umubatiza baramufunga arapfa bamuciye umutwe itsinda rye naryo rirakendera rirashira umurimo we murabona ko ubukozi bwe ndetse n'umurimo we wose ntago byagize iterambere ntago byakomeye nk'umurimo kirisito yasohoje niyo mpamvu uburyo umurimo wa kirisito wakomeje kugenda waguka muri buri gisekuru urangije ukwira mu isi yose ariko nta gushidikanya umurimo wawe iyo wasigaye he wagarukiye wagarukiye handi mu gihugu cya israel rero abakurikiye Yohana nyuma yaho ntibakurikire uwategurijwe ntabwo bakiriye umubatizo w'umwuka wera kuko iyo hano umubatizo w'umwuka wera ngenda wabatirisha amazi none se bagomba kwakira iki umubatizo mu mazi gusa wo kwihana ariko kubatizwa umwuka wera byari bigenewe byaribigenewe nde uwategurijwe noneho rero muratahura uburyo ba bandi bakurikiye integoza bakira kubatizwa mu mazi ariko abakira uwategurijwe nibo bafite isezerano ryo kwakira umwuka wera ndetse n'umwuzuro wabo ku munsi wa nyuma aharavuga ati kandi nubwo byamera bityo we yashyirwa hejuru ngewe nka bugufi ntabwo mbizi ariko imana y'amahirwe ryo kubireba menya ibyo byo ndabibona bitangira kugeza aho byagarukiye n'indimu mbibona nyuma yaho ahagana hasi kuri runo rupapuro rwa magana ane mirongo irindwi na gatanu aratubwira ati ubwiwe bwa kino kimenyetso ntabwo bwahishuwe kuko byabaye guhinda kurindwi kwinywa kwavuze aho niho biri mu buryo bw'umwuzuro nta n'umwe uzi birebana n'ibyo ntabwo byigeze byandikwa rero turi ku iherezo niyo mpamvu rero hagomba kuza amara ekuteri umeze nk'abandi ari kuko niwe uzi niwe usobanukiwe buno bw'iro kandi niwe uzi ibigenewe gise kuri cyo rikomeza imfuruka kugira ngo abihishurire itorero rye ku munsi wa nyuma none ni mu mutegamatwi ntibyanditse kandi igihe umwami wacu azagaragara ari ku isi azaza ate agendera ku ifarashi ifarashira nk'urubura azaba ameze ate azaba ari emanweri mu mwuzuro ijambo ry'imana ryambaye umubiri hehe mu mubiri wa kimuntu mu muntu ahangaha noneho ku rupapuro rwa magana ane mirongo inani na kabiri na magana ane mirongo ine na gatatu handi ntendabasomeye mu kanya gato gashize aravuga ati dore aha niho twagaruka ibindi byose tuzabiherwa hariya mu gihe ubwo Yesu ubundi bushya azagaragara ari ku isi azanywe no gutwara umugeni we none se havuzwe yuko azaza ate hazaza ijambo ijambo ryambaye umubiri hehe mu muntu kandi azaba ari ukuza kwa marike utari umeze nk'abandi kuza kwa marike wisezerano ari mu mubiri wa kimuntu muri marike amesaje we ku munsi wa nyuma noneho no ku rupapuro rwa mirongo itanu na karindwi mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi aratubwira ati mbona malike wundi ukomeye amanuka ava mu ijuru yambaye igicu umukororombya uri ku mutwe we noneho wowe ntiwitegereza neza uratahura yuko uyu muntu ari kirisito kuko habe no mu isezerano rya kera yitwaga malike w'isezerano ariko ubu noneho aje umujyo umwe mu bayahudi ku kwitoro ryageze ku kwerezo ryaryo ni byiza noneho reka dukomeze mu maso he asa n'izuba ibirenge bye bisa n'inkingi z'umuriro mwaba mwibuka se mpayika wo mu byerekezo igice cya mbere dore n'uyunguyu n'ubundi kuko umumalayika nimesaje intumwa kandi uyu ni intumwa yande ya israel aha tuwafite intumwa ya israel ajate kirisito mpayika wari utandukanye n'abandi mpayika w'isezerano na jate aje nk'intumwa yande ya isirayeli uyu ni kristu je jambo aje mu mubiri wa kimuntu muri marayika a mesaje we kandi aje nk'intumwa ya israel ni se itororo rigeze igihe cyo kuzamurwa rero azi rye kubera ko rye rigeze igihe cyo kuzamurwa rero agomba kuza muri iryo torombe kujya muheburaya agomba kubanza mu itorero mu gihe iseka icyo rikomeza imfuruka muri disipansiyo bw'ami afite ubutumwa bwiza bw'ubwami ari bwo butumwa buvuga ku kuza kwa kabiri kwa kirisito nk'intare umuryango wa yuda yud nk'umwamiya w'abamirimo utwatwara abatware aje mu murimo we wo kurekarama kwisubiza ibyo rero ubu ni bwo butumwa baheburaho bazakira ni ubutumwa bwiza bw'ubwami kandi icyo gihe nibwo kirisito aje nk'intare umuryango wa yuda aje gukora umurimo wo kurekarama ngo yisubize abo yacunguje amaraso y'igiciro maze narangiza atware itorero rye arijyane mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama ndetse ahere ko yisubize n'intebe ya cyami intebe ya dawidi muri israeli maze yicare ku ntebe ya cyami ya dawidi ategeka imyaka igihumbi nyuma yayo nyuma nyuma y'akaga gakomeye ahazatangira ingoma y'ubwiza y'imyaka igihumbi aho ni nyuma ariko umurimo we wo kurekarama uwo awukora mbere yo gutangira kw'ingoma y'ubwiza y'imyaka igihumbi kandi ibyo ngibyo abikora mu kinyagihumbi cya karindwi rero twari duteze amatwi ubwiru bwa mureka utari umeze nk'abandi wari utandukanye n'abandi twumvise ubwiru bwa kabiri ubwiru bwa kabiri nyamukuru mu bwami bw'amajuru none se ni iki n'ikibizakora nize ngaruka zizaba ku muntu uzamenya buno bwiru ni uko gusobanukirwa ko kuzakinguka maze umuntu ahamagarwa akusanyirizwa hamwe kugira ngo ahindurwe ku munsi wa nyuma maze agire ishusho n'imisusire by'umukundwa wacu umwamiyesu kirito kandi azamurwa ajye mu birori by'ubukwe bw'umwana n'inama ari kumwe n'umukundwa wacu Umwami umwamiyesu kirito kubera ko niwo uduha kwizera kuduhe guhindurwa no kuzamurwa none se ni bande bazayishurirwa buno bwiru kandi iki kizaba ni iki kizakorwa mu bazamenya buno bwiru ubu bwiru buhishurirwa itoro ry'umwami rusikirisito mu gisekuru isekuru kiwe imfuruka muri amerika ya latina ndetse na caraebe ariho hasohorezwa igisekuru kuri kiwe imfuruka ndetse naho hakingukira dispanzasiyo y'u kandi inyungu zizaboneka ni uko tuzahindurwa tukazamurwa ku munsi wa nyuma kubera ko intore zo ku munsi wa nyuma nizo zaba ziteze amatwi kandi zirimo zakira ubumenyi bw’ububwiru burebana n'ubwami bw'amajuru none se ninde umenyekanisha buno bwiro ni marike ukomeye marike utari umeze nk'abandi kandi uwubwirabumenyekanisha unyuze muri marike mesajewe niyo mpamvu ibya kandi n'umurongo wa mbere avuga ati zamukuzane kugira ngo nkwereke ibintu bigomba kuzabaho hanyuma y'ibyo iri ni ijwi rya kirisito ijwi ry'impanda rihamagara rikusanyiriza hamwe intore ze z'ibwirwa ziti zamukuze hano aho ni he mu gisekuru cyo rikomeza ifuruka ariho duhamagara dushyira kugira ngo tuhazamuke tuhage kandi aha niho we arimo yigaragariza muri mureka mesaje we atumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho bidatinze niyo mpamvu ibya eshyuwe makumyabiri na kabiri gatandatu havuga ati arambwira ati ayo magambo ni ayo kwizerwa n'ay'ukuri kandi umwami Imana itegeka imyuka y'abantuzi yatumye mureka wayo kugira ngo yereke imbataze iyi bintu bikwiriye kubaho vuba ese uyu ninde yatumye ni malleke mesaje we kubera ko uyu malleke mesaje we niwe uje malleke ukomeye malleke utari umeze nk'abandi kirisito aje arimo yigaragaza kandi arimo amenyekanisha bino bintu byose bigomba kuba uva bidatinze niyo mpamvu ibya eshu makumyabiri na kabiri cumi na gatandatu bavuga ati yesu ntumye malleke wanjye kugira ngo atange ubuhamya bw'ibintu byose mu matorero rero twarimo twumva uwariwe umenyekanisha buno bwira ku munsi wa nyuma none se hazabaho igihe by'umwihariko ubwo hazamenyekanishwa buno bwira yego niko bimeze rwose ni mu kinyagihumbi cya karindwi niba twongeye kuri kalendari imyaka y'ubukererwe ifite ubungubu twamaze kugera mu kinyagihumbi cya karindwi ni ukuvuga ngo twamaze kugera mu kinyagihumbi ubwo buno bwira bugomba kumenyekanishwa ubwiru bukomeye bwo kuza kwa kabiri kwa kiriso nk'intare y'umuryango wa yudahari ubwo bwira ubwari kabiri mubwira ububiri bukomeye cyane nyamukuru bw'ubwami bw'amajuru none se bibera mu kiye gisekuru ni igisekuru kiberikomeza imfuruka none ni mu kahe gace nigace ka amerika la America, latina ndetse na karayibe nuko rero ko ariho igihe cyagenwe ndetse hariho na gace kagenwe ndetse n'igisekuru cyabugenewe ndetse na dispenao yabugenewe ndetse na mesaje wagenwe ndetse n'ubutumwa bwagenwe kandi ubwo butumwa ni ubutumwa bwiza bw'ubwami uyu mureke uje afite buno butumwa ni mureke w'umwami we sukurisito umuha nuzi mesaje muri dispansasiyo y'ubwami kandi kano gace ibi byose biberamo ni amerika ndetse na karayibe n'ishanga rizamwakira ni ishyanga ry'abanyamerika ndetse n'abanyakarayibe kandi igiseku ni igiseku nshya bari kubereka impfukwa naho dispansasiyo bikingukiramo ni dispansasiyo y'ubwami ndetse igihe ibi byose biberamo ni umunsi wa nyuma aricyo kinyagihumbi cya karindwi rero tubashije kumva buno bwiru bwose buzingiye cyangwa se buzenguruka ku kuza kwa kabiri kwa kirisito aho ngaho ni mu bwiru bwa kabiri nyamukuru ubwiru nyamukuru bwa kabiri bw'ubwami bw'amajuru naho ubwiru bwa mbere bwabaye ukuza kwa mbere kwa kirisito Ubwiru bwo kuza kwa kirisito bufite ibice bibiri ku gice cya mbere nk'umwana n'inama y'imana naho kuza kwe kwa kabiri ni nk'intare y'umuryango wa yuda. kuza kwe kwa mbere mu rujya mu biro wa kimono witwa yesu wa musore umubaji w'ina zaretse aho hari mu kuzaze mbere ibyo niko byasohoye nawe kuza kwe kwa kabiri ari muri maraikamesaje we ku munsi wa nyuma nk'intare yo mu muryango wa yota ntimumvise uburyo byose byoroshye se mwumvise uburyo byoroshye muri buno bw'ihuriro nyamukuru bw'ubwami bw'amajuru uburyo bifite ibice bibiri igice cya mbere ni ukuza kwa mbere kwa musoro urujyamusore w'umubaji w'i nazareti yesu, yesu naho kuza kwe kwa kabiri nde ni muri, muri marayika mesaje w'umwami yesu kristo kuza kwe kwambere byabere mu urasirazuba bwo hagati nkuko umurabyo urabiriza mu burasirazuba naho kuza kwe kwa kabiri ni iburengerazuba aho umwana w'umuntu yavuze ko azarabagirane nkuko umurabyo urabiriza mu burasirazuba ukagaragarira ukabonekera he aho izuba rirengera ni ukuvuga ngo ni iburengerazuba ni ukuvuga ngo ahongaho ni ku mugabane wa amerika mu kiriya gice cyo ku mugabane wa amerika mu gice cyo muri amerika latina ndetse na karayibe byabaye ihirwe rikomeye cyane kuri ryo konti ari kumwe namwe muri iri joro mbahamiriza buno buhamya bw'ubwirububiri nyamukuru bw'ubwami bw'amajuru mbese uburyo byoroshye buno ububiri nyamukuru mu bwami bw'amajuru kandi imana bino bintu byose yabihishe abahanga n'abanyabwenge maze ibihishurira abana bato yaba mu kuza kwa mbere mu gice cya mbere cyo kuza kwa kirisito ari byo byabaye ubwiru bwa mbere nyamukuru mu bwami bw'amajuru ndetse n'igice cya kabiri cyo kuza kwa kirisito aho ni mu bwiru bwa kabiri nyamukuru mu bwami bw'amajuru aho ni kwa kabiri kwa Kristo icyami imigisha migisha y'yesukirisito mureke wisezerano kwe ku munsi wa nyuma iyo migisha ikabana na buri wese muri mwebwe ikanabana nanjye kandi vuba bidatinze twese duhindurwe maze tuzamurwe tujye mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama mu izina ry'iteka Yesu Kristo amena kandi ameni mwese mugire ijoro ryiza rero hamwe natwe bundi bushya migeri berimudeze marine